ariko agakubita mu mugongo karakana gato k'imyaka nk'itatu. Ntiwamenya ngo nubande, kuko iyo umuntu atabara ntari bisura ntari bicyara atabara. Abarahetsa akana turamureka, bibaze ku Rwanda uhetse umwana mu mugongo. Utazi nyina, utazi se, ariko ushaka kurokora wa muntu. Atazana kwitura. Icyo nabonye, kugira neza udategereje inyiturano, kugira neza udategereje igihembo, kugira neza wakoze gukorera Imana kandi ufite bwa bumuntu. Kuko uvuga ko ukorera Imana before. Mu buzima bwawe mu rugendo rwawe rw'ubuzima hari ikintu cyaba cyarigeze kikubakagambirira kwiyahura? Kuva mu uri victim y'ikintu ukaba na champion. None no kubabarira utababariye kuko ari umwuka wera amanutse. Ndicana ninjye kubaza ngo imbabazi watanze. Zari shingiye ku Kristo buremereye muri we cyangwa umuntu. None naguye ubwo naguye naziyambura. Yego. Sinzi uko byumvise. Kandi mu mbabazi watanze harimo nabo wababariye uzi. Cyane nabo batanazisabye atrepe n'uyu munsi ugomba kubabarira. Urumva ikintu kiba kiriho n'ubabarira ushingiye kuri umukristo. Ndagusuhuje cyane wowe ukurikiye kino kiganiro. Ndabizi ko ushobora kureba kino kiganiro wumva utameze neza, dore ko turi no mu bihe bitoroshye abanyarwanda, aho ururimi rwacu rugera hose ku isi. Abantu nyine turi kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ku nshuro ya 28. Wowe rero uhangayitse ubabaye, ni ukuri agahinda kawe karumvikana cyane, ariko reka nkubwire ngo nubwo twicaye ku isi y'ibibazo, isi y'imiruho, isi y'intambara, isi y'amagorwa, ariko dore tuzirikana ko Imana yicaye mu bihe by'ibisubizo. Muri kumwe na Bikemo mugiye gukurikira kino kiganiro kuri Evangelize Le Monde TV ndetse no kwibuka Imana TV. Tugiye kugana n'uyu mukozi w'Imana mubona wicaye imbere ya kamera, ushobora kuba ari ubwa mbere umubonye, ariyo mpamvu kugira mbere yuko dutangira ikiganiro reka ntange amahirwe ku umubonye bwa mbere kugira ngo tugendane tuziranye atangire atwibwira. Muraho urakoze cyane. Mbere yuko nibwira abadukurikiye, ndagira ngo ushimire Bike, mushimire Evangelize Le Monde ndetse na iyobokamana. Ariko rero uburyo unavuze ati ntacyo byaba inama, oya ntacyo bitwaye, tubagiraneho ubwuzu cyane kandi twese. Ariko yego, icyo tuti ibindi bivuze tubagiraneho ubwuzu twese. Ese nibyo nagiye kubaza, ni bande babagiraho baragera kuri bande? Ni wowe nanjye. Hari abantu bibagiwe abandi, wa muntu uri kurya akagira ibyo ajya kumena muri pubere amenye ko hari undi wabuze n'ibyo yagombye kurya bicyagasagurira n'abandi. Hari abantu bakeneye kuhumurizwa badakeneye ibiryo, hari n'abandi bantu bakeneye ijambo ryiza uko bari buze. Tugomba no kubageraho. Barahari mu byaro, barahari mu bitaro, barahari muri gereza, barahari mu burwayi, barahari mu bumuga, everywhere barahari abantu bose. Bisobanura ngo buri muntu wese afite uwo yageraho mu bushobozi bw'icyo yambaye. Uko hari abantu uvuze numva nagaruka ati hari abantu bakeneye ijambo ryiza, ariko barivuze. Umuntu ashobora kwibwira ngo ubwo ndafite amafaranga ngo nta muntu nagira naho ubwuzu ubikunde, kumbi n'ijambo ni igishoro umuntu yakwitwaza abasanga. Ikindi gihishe ntitubabwire ngo badutume, ahubwo we nahigire. Yego. Byantuma ndakugirayo ivunanye no kuruta bavuga ngo reka nigireyo. Yego. Ko ntuma nakugirayo igira amakenga, ushobora kugenda wikoreye amazi ukazagera atakariye amazi yose, ahubwo wigireyo. Cya kabiri kandi nta wundi ukeneye raporo, n'ijuru ugomba kuyiha nta kundi. So tugomba kongeraho twese, ariko mbere na mbere nibura n'abantu bari hirya no hino ntibagere no ku bavandimwe babo. Ariko uzi kugenda mu modoka nziza, murumuna warirwa nta n'ibyo kurya afite. Mbega abantu banze bagere no ku bavandimwe babo nibura, rega ni ibintu byagutse. Nibwo bumuntu tuse rero. Urakoze cyane. Njyana byiza. Niyo ugira ngo ibyo usobanuye ni impamvu z'iyo channel ya tiyute cyangwa tubagirane ni impamvu y'ibitekerezo gemba numva gusharinga ubuzima. Ubundi ni byiza ko abantu musangira imibabaro mugasangira, ni byiza kandi niba ugize ukubaho gira ukubeshaho n'abandi. Nibura gerageza, nibura wumve ko nibura ku munsi hari umuntu wariye kubera kugize mu ruhare, hari uwambaye kugize mu ruhare, hari uwavuye kubigize mu ruhare, ukazagera no ku rwego ugeraho ukareka guhora ukagaburira abantu ifi, ukabigisha uko baroba ifi, kibe tukava mu ibanze byo kugaburira ukajya mu iterambere. Ibyo rero ntibisaba ngo uze muri TUT iwacu
bisaba ngo uzahunga ugusaba ko ubikore naho herereye. Pastor, uri kuvuga ibintu ngakoramo utuntu twinshi dutandukanye. Wowe wenda nko kuri wowe hagati y'iby'abantu bagukoreye n'ibyo bakuganirije. Ni bihe byagize uburemere ku buzima bwawe? Karamubwire. Byagize uburemere ni ijambo. Kuko ijambo riranyubaka. The long time. Ikampa n'ibyiringiro. Ariko isukari umpa irashira, yashira nkabyibagirwa. Kuko ibintu biri tangible cyangwa tangible things y'ubyakiriye iyo bishize ariko ijambo ihora rikwibutsa ni impact y'ijambo muri njyewe nibuka ko nari ndi mu modoka ngiye mu ifuga butumwa muri zanzahaha kigenewe gutare muri 2003 aho ni burengerazuba wegera za Bugarama hari muri 2003 hari umuyobozi wavuze ijambo kuri radio na televiziyo aravuga ngo nta uzakugenera uko uzabaho biri mu kiganza cyawe icyo uzifuza n'icyo uzaba cyo. Iryo jambo ryarangurukanye riranzamukana riranyohera ngira ubuko ngeze aho ngeze uyu munsi wa none. Yego. Ni byiza cyane. Ntabwo turibwira abantu amazina. Nitwa Ntambabazi Jean Baptiste. Twaganiriye. Nitwa Ntambabazi Jean Baptiste de mon pasteur. Birumvikana ko ikiganiro cyacu kigeza kuba cyiza rwose. Njye natangiye kugisampa. Ya, pastor, rero ndagushimiye ko wemeye ubutumire bwo kugira ngo ze tuganire kandi reka ntangire nshima. Ni byiza cyane kuko nzi ko iki kiganiro tugiye kugirana kiribuze kugira umumaro mu gihe gisa nk'iki. Hari igihe ijambo risohora mu gihe cyaryo rikagira umumaro, hari n'ukuntu ijambo risohora mu gihe kitari icyaryo. Hari umuntu uhanganirije najye mu filozofi ariko numva mbwiye ikintu gikomeye, nari mushyira igitekerezo cy'ikintu nashakaga gukoraga icyo gihe. Arambwira ati sasa ufite igitekerezo cyiza ariko gisohoye mu gihe kibi. Ndavuga ati none si igitekerezo kigira umumaro ni ikimeze ute? Arambwira ngo igitekerezo kigira umumaro kuri sosiyete ni igitekerezo cyiza gikubitana n'igihe cyacyo. Ashobora kuba yaroje ijambo rigaragara mu migani 25:11 rivuga ngo ijambo ryose ryizeye rivuga ibigihe nk'amatunda y'izahabu ku mbeho y'ifeza. Rishobora kuba ryizihiye ariko ritavuga ibigihe. Rishobora kuba rivuga ibigihe ariko ritaryoheye amatwi. So ni magirirane rero. Ibyiza mu gihe cyacyo. Pastor, kuri wowe mu gihe nk'iki, umunyarwanda akwiye kumva iki? Urakoze cyane biterwa n'ibyo ashaka kumva kuko ku isi hari byinshi. Nese duha abantu ibyo bashaka kumva cyangwa duha abantu ibyo bakwiye kumva? Cyambe uko umuntu akwiye kubyumva mu myumvire, hari ukeneye kumva rapo, hari ukeneye kumva umudiho, hari ukeneye kumva urusaku, hari ukeneye kujya kumva inyoni, noneho hariho n'unakeneye ko bamubwira ibyo ashaka. Sawa. Noneho hakaba n'igihe rero umuntu yicara mu kiganiro nk'iki ukareba ubuzima rusange ugategura icyo ukwiye guha abantu. Sawa. Reka tuganire noneho mu murongo w'icyo twateguye guha abantu. Aho ngaho uvuze turi mu gihe gikomeye, nta munyarwanda n'umwe utabizi ubu ngubu, ufite amatwi n'amaso n'akanwa, ko turi mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Kandi tugiyigiza amahirwe kuko tugiye kuganira na kino kiganiro turi abakristo, turi n'abantu bajya imbere y'abantu, abantu bumva, abantu bareba, bivuga ngo hari ikintu abantu bakwiye kumva muri iyi minsi dushobora kuba kiduturutsemo. Turaza kugenda duhuza ubukristo n'ubumuntu. Ubukristo n'ubumuntu, kuko igihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri uriya mwaka nyine muri kiriya gihe, abantu bibajije ukuntu abantu babuze ubumuntu bakabura n'ubukristo. Kuko ibyakozwe icyo gihe izo ndangagaciro zombi wabonaga ntazo, kuko umuntu ashobora kuba atari umukristo ariko ari umuntu mwiza. Ibyo bikunda kubaho cyane ku buryo benshi banavuga ngo ese abo bitwaga abakristo bo mu mpango z'ayo marorerwe, ese ubundi Imana yari irihe? Icyo ni ikibazo bakunda kugaruka abantu ngo Imana yari irihe? Igenda pastor, nubwo nzi ko atari wari wayitumye, yari irihe?
Nasize icya mbere n'icya kabiri ubwo mbajije ibintu the same time byandika icya mbere mbajije ngo byatewe n'iki abantu babuze ubumuntu n'ubukristo najyaga kubwira ko ikintu cya mbere ubukristo udafite ubumuntu nta bukristo ugiye kubihuza n'umuntu udafite ubukristo nta bumuntu buri kuko ubundi mbere na mbere y'uko umukristo wagombye kuba umuntu kandi umuntu ubuhe ni wa muhanga yavuze ngo yagiye mu isaho gushaka umuntu abura umuntu abantu bahari kuko buriya kuba umuntu ubwabyo niyo fondasiyo y'ubukristo kuko niho Yakobo yabwiye abantu ngo abo ni inyamaswa abantu ni wabyandikaga ni Yakobo yandikira abakristo ko icyo gihe yabonaga ko ngo hariho ibihe bibi mu bakristo abona batangira kwivanga yego avuga ati intambara zivahe amashyara avahe ati bene ubwenge ntabwo buva mu ijuru ati hari amakimbirane n'amacakubiri nabiba biharaho hano so nuvuga rero ngo mbere na mbere y'uko umuntu aba umukristo yagombye kubanza kugira icyo twita kuba umuntu bikaba ndagira ngo niwo ushatse ko ducukumbura ibintu reka tubisesengure duhere imitangire turi kuba umuntu n'ubukristo ibyihora turahagera aho hantu yego mbere na mbere iyuko imana ibanza kumuhumekera umwuka yabanje kumurema imana yavuze ngo tureme umuntu ase natwe icyo cyari icyifuzo cy'imana ariko imana icyifuje anagikora yaranabikoze rwose yego nuvuga ngo reka twinjire mu buryo bugaragara bibiliya ubundi ni na siyansi ubundi no kuvuga ngo iyo maze gusoma iryo jambo wibuke ko Imana ikirema umunsi bavuga ngo isi yari iri mu mwijima itagaragara ngo umwuka agenda hejuru uti nta shusho ufite ku munsi wa mbere Imana yari idafite ishusho Imana iri mu mucyo ikurikiyeho itandukanye ubutaka n'amazi hariho amazi yari hejuru yatandukanye aho umuti yita inyanja nibyo bintu Adamu atise amazina aho umutse ahita inyanja na kwa hitu butaka, imana ahatosa yiti nyanja. Imana irarema. Imaze gusoza ibintu byose katuremo umuntu. Ndashaka umurikire. Isi yari yuzuye amazi. Hari umwijima umwuka agenda hejuru. Imana ibanza ikuraho umwijima. Imaze kubita ngo ugiye kurema umuntu. Yongera ifata ubutaka. Yongera izana na ya amazi. Haba hasigaye imihumekere y'Imana. Imana imushyira mu mwuka wayo. Deje urumva bya bitatu bigize isi byongeye gukompoza wa muntu. Ubundi muri make turi isi zigenda. Umuntu ni isi igenda. Yego. Kandi si ibyo bintu byose. Kandi ko urumva deje yongeye kubikomeza. Yego. Ha muri iki? Noneho Imana yashaka uwo muntu umeze gutyo. Ariko aza kwikura mu ndende. So, mbere yo kuba umukristo wagombye kubanza ukabona. Uko ubukristo ni ibyo utaravutse niba ubukristo karigeze uvuka first of all umaze kuvuka ugize bwa bumuntu turebe umuntu ubundi ni umuntu ni umuntu ugomba kubaha ubundi nk'amategeko yacu ngo ni umuntu w'igitinyiro n'uwo kubahwa ni umuntu ubashye urumva neza wa muntu akagira bwa bumuntu mu bumuntu harimo iki harimo kutica harimo kudahemuka harimo kudakora ibibi hari ibintu agomba kwirinda uwo muntu nta gusambana kubamo bavuga nuko abantu baremereje ibintu bakumva ko wasambanye atari umukristo no mu bumuntu ntibyemewe yego sindanga agaciro y'umuntu nta agaciro umuntu ntarimo kwicana nta agaciro umuntu arimo kwiba ndanga mu agaciro ntarimo kubeshya niyo ngo gucakura izo ni ndangaciro arizo base arizo fondation nibuka ko wibuka ko n'abantu bita ngo ba mico myiza bakaza bakihana ukibaza ko umuntu atiba adasambana ibyo kuki yihana aje kwihana kugira ngo akire twaha kuba yarakara n'umujinya iyo rero ubuze iyo basic cyangwa ubuze ubwo buryo ubuze iyo fondation ubuze icyo kintu washakaga ukibuze mu buryo ugatakaza ubumana uwo muntu automatically uhinduka inyamaswa noneho iyo ubaye inyamaswa ukaza mu rusengero uhinduka inyamaswa mu Kristo
Inyamaswa yo mu rusengero. Yo mu rusengero rero. Burushi izindi nyamaswa. Oya yo niyo mbi ukitera hari bikikiriza amena. Yaguteza izimirambararo. Yego. Ko yaravuze ngabo bantu sa bantu ahubwo ni inyamaswa bantu. Urumva impamvu. Agakiza kabanziriza ubumuntu. Agakiza kabanziriza ubumuntu. Sinzi ni bijaburi kuryo ndikubyumva ravuga ngo iyo ukishije gutabanje kuba umuntu ni makiyaje nibira abagore bitango ni makeup nukwisiga wari umukecuru akaba umwana ariko nawe ari buhunga izuba ahunge n'imvura kuko ni mugwaho makiyaje rako niyo mpamvu va tugira intambara mu matorero iyo tuza dufite ubumuntu ntabwo nagatonganye nawe ariko dutonganye so mbere yuko umuntu ajya kwica no guhemuka nuko atigeze uko tuza abantu batishe tuza abantu birinze batateranaga batara abakristo abo twita abakristo kandi batazi naho bajya mu rusengero ariko bafite ubumuntu ubu ugasanga wari mu rusengero w'umuhoro arimo arirukanka arimo arakora amakosa nicyo cyisobanura ubundi pastor akoze unsobanuriye ahantu heza cyane ubumuntu ubukristo juste abantu benshi baribaza ngo ni gute pasteri padiri yatumye abakristo ubundi bajye kwica abandi nagira ngo nongere reka mbikubwire mu buryo bwumvikana abundi hari ikintu kimwe nda ningira umushatsi wakora ikiganiro kivuga ngo ikinyoma kiri ahagaragara no kuri buje yaba pasteri yaba padiri umwuga iyo twandika ama pasiporo iyo twandika muri leta ngira ngo ukore iki ndi pasteri ukore iki ukora iki ndumufurere ukora iki ndumuhinzi numuga nkundi so kuba umuntu ajya mu mwuga nuko ashoboye kuwukora ariko si uko afite ubumuntu muri we rero kubikora ni igitangaza hari n'abapasiteri batabikoze bahisha abantu hari n'abapasiteri batabikoze bahisha abantu noneho hari n'abantu batagize bakandagira no mu rusengero ngira ngo wumve icyo twita impact yo kuba kugira ubumuntu nako nashaka kukubwira iki cyo kuba impact yo kuba kugira ubumuntu ugasanga umuntu yigeze akandagira mu rusengero nta nasenga nta ntogeze akandagira ariko yagize uruhare mu gukiza abantu agize uruhare no mu rukundo nibyo bavuga nta nabikora kubera iki afite ubumuntu kandi ubumuntu niyo fondasiyo y'ibintu byose burya ubumuntu buramutse budahabaye n'ubukristo nta kibazo yego ibyo wabyumvise yego rero si igitangaza ko iyo nongera ko n'umuganga wize kuvura yarangiza agatanga umuhoro wo kwica we yakavuye yego ibyo nabyo ni bandi n'umwugani n'umuganga ariko ntafite bwa bumuntu ntiyibitsemo bwa buryo bwiza ntiyibitsemo kugira ikintu yakoze yifitemo izo gahunda ariko nta bumuntu yibitse yego ibyo rero byatumye abantu babikora nagira ngo bikemo n'abadukurikiye bakurikiye Evangelist Zero Monde n'abakurikiye Iyobokamana TV no kuvuga ngo ubumuntu niyo fondasiyo y'ubukristo hatari ubumuntu ni inyamaswa hatari ubumuntu kuri wowe ibindi ni titi rero uranyicara gusa nawe nakubwira ngo iyo wuzuye umwuka ndagukunda kiminzi nta mwuka ntagukunda kandi Imana yo ikeneye abakozi ni nk'uko ushobora gukoresha umuntu uziko ntacyo yibitse ariko uzamubyaza umusaruro so kuba rero umuntu ari uhagaze muri uwo mwanya ku nyungu ze agomba gukora icyo kintu niyo mpamvu atagombye kugira confusion n'udukurikiye amenye ngo hakenewe ubumuntu mu bumuntu uba igisambo ubu muntu hari indangagaciro z'umuntu aba atuye muri north n'undi ari muri south abo umuzungu n'umwirabura mu bumuntu haramo kurengera umuntu ngiye kuva navuka intare ishobora kurya akandi kanyamaswa ariko nta ntare irya so utarabibonye aho bigera bwo ibikoko birusha abantu discipline urabona uzarebe n'inkigiye kugira kwima bigira igihe cyayo ntabwo ari umwuga ngo bakore ibyo bintu so mu ndangagaciro z'umuntu umusapiens wa muntu uri mu ishusho y'imana ntibigomba ngo bari mu icaca xyz ahubwo ni uko muri we yumva uwo muntu yareba bikema kumvana ishusho ye cyane ko udafite amaraso ya O positif afite negatif afite AB dusangiye groupe dusangiye ibintu byose rero iyo hatariho uwo muntu automatically n'ubupfura buratakara yego kandi biravuze ngo Imana yifuza kubana n'ifura
zo mwisi. Sumwango rero cyo giye kujya mu rusengero igakwakira. None se kubwije. Intumwa za Kristo zifite karakteri zitandukanye. Yesu ntiyarazi Yudu wari ariko yari manager mwiza ku mafaranga buryo. Hamwe yanatonganye ngaya mavuta bagusize. Cyewe mbafashe tugaha bakene ariko Yesu abonaka atari gukunda bakene. Ahubwo ni ikindi kibazo arambwira ati wowe rero bazavuga ko wowe ibyawe ntibizasobanura ariko uyu mugore aho aza ubutumwa zavuga zabo Simon umwe batari ibi ni ibiki ntuzi uwo mugore ati byihorera byengeza ni wankarabije yengeza kwerekana bwa bumuntu iki tuzagikura he uwitwa Filipo nawe ni umwe ya Yesu ariko akaba umugabo ukunda ibiryo no kudasangira n'abantu ngo simvuge ndengeze intumwa zose urumva ni intumwa ariko abuze bwa bumuntu Yego kirimwe ngo abantu bamana iminsi itatu ngo bongorera Yesu atisezerera abantu bagende. Yego. Urumva ko ntarebye ngo Yesu kunyamuhesa musubiza namubwira ngo nimba sezerera bakagenda baragwa mu nzira. Uyu ni umunsi wa gatatu. Ahubwo mu bagabo ati hari bikeye. Urumva we Yesu yerekanye ko nabarekura baragwa mu nzira. Ni wa mutima ariko Filipo yavuze ngo basezerere bagire gute. We icyo yitayeho ni imitsima afite hari ari busangire nabo. Icyo jaho kugira iyo dutakaje uwo hari ikintu nkuye mu bintu maze kuvuga reka byite nk'igice cy'abari cy'ikiganiro cyacu tugiye kwinjira mu gice cy'akabiri cy'ikiganiro ndashaka ko igice cy'akabiri cy'ikiganiro abantu baza kwigishwa na content yawe noneho bwite donc tugiye kwigisha abantu dore ko by'Imana yakwigishije muri uru rugendo nyine rwa genocide akora abatutsi ari mu gice cy'ambere tubonye ko ikintu gikomeye abantu bari bakeneye cyenda kane ari ubumuntu mbere yo kwambara amatitre mbere yo kuvuga ngo ndi padiri runaka mbere yo kuvuga ngo ndi pasteri runaka noneho kuri image ya pastor Ntambabazi twicaranye turi gukorana kino kiganiro ni nk'ibikimana ubona yakwigishirije mu uru rugendo ukwiye kwigisha abandi wenda uraduha ishusho yawe gatoya kiriya gihe warurihe byari bimeze gute njewe ntabwo nari ndi mu Rwanda ariko ntari mu Rwanda neza rurimo abantu bari kwicwa kuri yakose ndari mari kubera impamvu z'imirimo n'abakora yego njewe nizi ibintu byinshi bike nge ntabwo mbihereye muri genocide yego ntabwo nabamusobanuriye neza twebwe niyo kandi nange sinshaka kujya kure cyane ariko mbere yaho ubundi hari ibiki yego mbere yaho ikintu nize muri buno buzima cyangwa muri iyo periode twacaga mutego naje kubona ko abantu bakunda ibyo ufite n'ibyo ushoboye ibakunda muri we bivuga ngo bivuze ngo bakunze ibyo ushoboye nuko bikemo waba ushoboye ibindi bintu nkumva ngo ukeneye kwijwa ryiza kwa gucuranga kwawe kwa kuririmba kwawe ariko mu mutima wanjye sinifuza bikemo ubwo ni muri ya context wango ntabwo abantu badukunda ngo baradukenera urashaka kubyoroshya bishyire mu mvugo y'abasaza tugomba kuzimika bivuge nk'umusaza wabivuze mu mvugo y'abantu bakiri bato uvuze gute mu mvugo y'abakiri bato abantu ntabwo badukunda ngo baradukenera ngero navuze ngo abantu bakunda ibyo ushoboye n'ibyo utunze ntibakunze wowe yego kuko nta no kubana gukeneye ahubwo bakeneye umva impamvu ushatse umugara muracyari batogenda kuzi ariko nawe uri umuntu urimo uragera kure urumva abantu bakeneye watari itarantuye barayishaka uburyo uvuga uburyo uririmba uburyo wigisha ibyo ukora barabikeneye pe babibyaza ubusanzwe ariko ntibakeneye wowe ubifite bivuze ngo baramutse babonye umusimbura wavayo impamvu nkubwiye ibi ngewe nuko mbere nagiye mbona akazi ko nari nzi kubyina ndi ntore ikomeye ifite ibintu ushoboye rwose uravuga mbere ya 94 eh ya ko ndi mukuru ndabize byose yego so ariko ntone nza kureba tsanga ba bantu bari kwicana muri genocide ni bamwe bahanye inka ni bamwe basangiye ni babavandimwe nza gusanga ntago bakundana ahubwo bari bakunze ibikorwa cyane ko burya nta byuza kubishyangara gukunda afite inyunga abunda gukunda afite ikintu arimo areba hirya rero cyo gihe cyo nizemo mpita niga ku cyakabiri nize ni ukudatakaza umuntu kutazi icyo umuntu azakumarira mu buzima cya gatatu nize gikomeye ni ukugira umutima w'imbabazi kandi ukagira impuhwe udatewe n'iki nuko
akweretse ikazi keneye iyo aspe bitindeho kubabarira umuntu utabigusabye kabiri kubabarira umuntu icya mbere kubabarira umuntu atabigusabye atanabikubwiye nge nicyo nize muri jenoside kugira uyu munsi wa none ahanga kuko wa muntu ubabarira araruhuka uwo abariye nubwo atanazakira wahorana wa mutima uremereye nubwo ngo narabyize ikindi namaze kwiga ni ukumenya ese kuki umuntu yakoze icyaha tubwizanye kuri pe ubundi jenoside ubundi isobanura ite itegurwa na leta ashyirwa mu bikorwa na leta ugashyira abaturage kubikora rwa rubyiruko wa muturage ngo yayakira ibintu ifatira hejuru arangije yabyishoramo cyane rimwe amaze kubona ko hari inka hari ihene hari amazu hari ibiryo hari iki noneho akururwa na wa mutima wo kutagira ubumuntu ariko hakaba n'undi utarahigwaga ariko ntajye no agakingirana n'abana kandi ntaryi ihene yazibonye ku muhanda ni bwa bumuntu avuga ati ndakati nkuko kwa muturanye twasangiye twahanye byose uri murangi kandi yakire n'inyigisho mbi ariko ararangije yanyigisho mbi irazibuzaho imenera kuko afite bafite beto hejuru yitwa ubumuntu sinzi ni afite ari munsi ya dare yitwa ubumuntu arabyumva ariko ubumuntu bugize gute agahisha twatwana akabagaburira n'ubumuntu su ubukristo ni ikintu kivuga tuzaganira kera tubonye umwanya noneho bigatuma kubabarira no kumva ibyo mwapfaga ari bito cyane kuruta ibigiye kubahuza mu gihe kizaza nize gukomezanya urugendo n'utagukunda mu kibuga kimwe turi kuri ya masomo nyine niyo nakuye mu ngiro muri jenoside kindi mu byo nize naribaje ngo ni gute aba bantu bakumvise gukunda kugira ubumuntu ngeze kubana n'umuntu umwe ahura n'umwana aramuheka arwana ahetse umwana amaza umwana ramuza ati giye cyo cyo mu Rwanda ibindi simbyitaye ntabwo namusiga hagaho bapfuye numva ntarebye ngaruwe mu kiciro cyihe kicwa ntarebye ngo ari ubaye umwana usanze muza ati ntabwo namusiga mu kubita mu mugongo aramayika aho ni mu icyo gihe ehe yakandiye akomeza rwa numva ni bwa ha umuntu bibikora ebye buretse haracitse ngo byari bigeze ute mwari mu buyi twari tumuti mu kazi gukora akazi gatandukanye umuntu atanga kubona umwana uri wenyine ataru kitunazi ngo nuwahehe nawe uzi umuntu wo kwandi ariko agakubita mu mugongo karakana gato k'imyaka nk'itatu ntiwamenya ngo nubande kuko iyo umuntu atabara ntari bisura ntari bicyaratabara abarahetse akana turamureka ibaze ku Rwanda uhetse umwana mu mugongo utazi nyina utazi se ariko ushaka kurokora wa muntu atazana kwitura icyo nabonye kugira neza udategereje inyiturano kugira neza udateje igihembo kugira neza abakozi gukorera imana kandi ufite bwa bumuntu kuko uvuga ko ukorera imana before ko wakoze kuko ari inshingano zo mu bumuntu yego wabyumva amusiga hano muri ruferi n'abati mwakira umwana ndagiye icyo kintu ukakibaza ugasanga ni bwa bumuntu ni umusapiens kwa kundi imana ishaka ko twakabaye ibyo nabyigiye iyo imaji irakomeye hari ibyo twajya tubona amasura menshi ariko ukabona mbega uduhaye urugero rw'umuntu wabaye umuntu ubireba njye nanjye nari ko nanjye hari ibyo nanjye très bien njye nanjye ubwanjye senda nta wivuga meza njye mvuze ubuhamya bwe ariko hari undi wavuga ubwanjye nyamara ubwo nihamiriza niko kuri ariko abatwumva bamva ngiye kwisiga ibiheruka reka nce gusa icyo ni uko namenye neza ko umuntu akwiye kurenza ibiriho agafasha abantu ko buriya mu bizukuje ku bantu bize bayibo cyangwa abantu basoma bibiliya ndashimira umugabo umwe wanyigishije bibiliya rwose njye nize ijambo nkiri muto ndaryumva narebye ukuntu imana iha agaciro umuntu wayo tinya ariko umuntu imana yaremye yamaze kumutunganiriza ibintu byose kugera igihe namuremye umbwira ahindukira ati hari icyo ninacyo si byiza ko umuntu aba wenyine urumva si icyifuzo cya Adamu kuko nta makuru yari afite Adamu ntiyigeze asaba Imana umufasha ahubwo Imana yo niyo yabonye ko muri Edeni hari ibiganiro bidahari
kumva Imana ikunda ibanje kumutegurira imbuto n'utubutwo tw'imbere yarangije ngo byikasema yarangije namushyizemo ariko ngo Imana yacu si byiza n'icyifuzo ku nyungu z'umuntu yaduhaye izuba duke ariko utinye ko uyu munsi imvura igwa kuba binabeza kandi Imana ntiyimane umva rero icyo gihe niba umuntu yita ku muntu yaremye Yohana 13 ko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga gufata umuntu ukamwica umuntu Imana yiremeye uba ishusho y'Imana ntabwo Imana burya ikwihanganira hariho mu migani havuze ngo uriho amaraso yishe uriho urubanza rw'amaraso yishe azahora azerera bigicamo yego hari abantu bazerera uyu munsi kuko amaraso ariho amaraso ya iyo umuntu umwe yitwa Abeli n'uyu munsi aracyataka imbere y'Imana ayabishwa mu Rwanda yataka gute nizi rero guha agaciro umuntu kuba uvuka iyo uvuka naho mvuka uko usa n'ukureshya aho utuye n'ukumeze ntibyakabaye impamvu kuko urima mbindi so umuntu ku muntu urebye ntibyakabaye ibyo narabyize yego ikindi nizemo ni uburyo igihugu cyavuye hasi twahigeze aho ntimugire mu buso hasi ariko ntabwo ushobora byose amaso yawe yarabibonye nabibonaga nabibonaga ndahangaza ruhenge ntana Kigali ivumbi n'ikire kuko asigaye ameze amahanga yifuza abantu ikindi nabonye uko umuntu ashobora guhindura ubuzima bigeze mu ruhare ubundi uheranywe n'amateka ugahorurira ntabwo wibuka ibyo uzakora tinda kubyatambutse kandi kindi birinde nabadukurikije nta muntu uzatinda kumarira yo gukirirwa n'ukuri murira ahubwo rwanda kugira ngo ntabwo umuntu azagutegereza ukiri mu mibabaro uvuga ibyo bintu ahubwo haranira gusohoka haranira kuva mu kibazo haranira kwiteza imbere ikindi nabonye Imana yaduhaye ibikoresho byose iyo ugihume kufite ubwenge ntacyo utageraho ngira ngo nkangurire n'abakozi b'Imana bagenzi banjye n'abakristo aryama ngo mwami Yesu hindura amateka irahindura mu ruhe rwakoze ubundi ni iki wakoze ngo Imana ihindura amateka nabonye ukuntu Imana ikorana n'abantu bayo nabonye abantu basahuye n'abibyo ukuntu bapfuye nabi kuko byabashijeho babura ibindi nabonye abihangana Imana igenda ibageza nubwo ngo ubuzima buhuje n'Imana nkuko bigaragaza mu rwandiko rw'abakorinto ngira ngo ba mbere ibice 12:20 ngira ngo haravuga ngo muri buno buzima iyo dushyize Kristo imbere tuba duhindutseho kugirwa imbere kuruta abandi bantu bose nza kubona ikintu uko gishoboka kubera ko umuntu aba yakoze kuko ari kuri Mose yaramubwiye ngo ufite iki igeze kuri wa mupfakazi n'abandi benshi ndamubaza ati ariko urinda wishyura ubushyitini ry'iki Elisa tufite icyo amavuta ugeze no ku mafi ufite ikintu uvuga ngo icyo ufite icyo ni kimana ihera ikora abantu rero ngo mwami Yesu agakuma muri agasenga y'icumi ayirindwi gira ikintu ukora Imana ishinde Imana rega ntabwo itubura Imana ntabwo ishobora kumanura ikintu hejuru gite hasi gira icyo ukora wereka Imana Imana ikumvishe nibyo nigiye muri iyo ntambara niga ko bishoboka ko umuntu ashobora kuva hasi from zero to hero wiga no kubabarira victim to champion yego kuva mu uri victim y'ikintu ukaba na champion no kubabarira utababariye kuko ari umwuka wera amanutse n'icyana ninge kubaza ngo imbabazi watanze zari shingiye ku Kristo buremereye muri we cyangwa umuntu none naguye ubwo naguye naziyambura yego sinzi uko byumvise kandi mu mbabazi watanze harimo nabo wababariye uzi cyane nabo batanazisabye atrepe n'uyu munsi ugomba kubabarira urumva ikintu kiba kiriho n'ubabarira ushingiye kuri umukristo umunsi waguye uzazisubiza ahubwo urabanza ukabarira umuntu mu bumuntu bwawe wamara kubabarira nk'ubumuntu kuko ni umuntu burya nibwo ziramaze kuba Kristo wo kuvuyeho n'ubu wabashaka yego niko abantu bakina abantu bakwiye kumva rwose n'ubundi ibintu byose bizera nta muntu ukwiye kwicuza ko yababariye oya winareba ngo wabarira karindwi ngo wabarira nazo inshuro zirindwi 17 icyo wikireba ahubwo reba ko nababariye as human being babariye umuntu yamubariye ndi umuntu
nzaguma mubabarira ndi umuntu none iyo hajeho n'ubukristo bikarushaho ariko nubabarira kuko bakurondoye bakuvugishije bakubwiye ngo bikore bagufosinze uzarya mu byicuza ariko iyo ukoze ikintu nk'umuntu ni nabwo unaruhuka bayawe nabwo wumva muri we ibintu bigize gute kuko uzare umuntu ufite ubumuntu niyo yemeye gusaba imbabazi wemera ko ashobora no kwishyira muri polisi ngo bamufunge yego tujye ndemera ko nakoze yego ubona umwuka kugira ngo se niyo mpamvu wumva dufite intambara mu matorero nubwo simbikiriye amwe atandukanye bashumba barwanira mu nsengero apfa amaturo abatukana abagira gute nta kindi kibitera twibuzemo ubumuntu ariko ni umuntu naziwe ukazanye kandi ukanezerwa ya aho ngaho sinshaka kwaza cyane nzi ko ari ikiganiro tuzakorana ku bijyanye n'icyo kuko ibintu by'amatorero byo nihatari harimo ibintu bibiri mbona babyananiye gutandukanya amadini cyangwa guhuza ikintu bita doctrine na discipline mbona ikiremereye kuri batari icyo gikwiye kuba kiremereye ariko sinshaka ngo kuhaza wenda tuzabiganira turimo turubaka igihugu turimo turafasha urubyiruko rudukurikiye pastor wenda ikibazo navuga ko kibanziriza icyanyuma cyane gishaka kibi cyanyuma uyu munsi urubyiruko rufata genocide nk'amateka kuko ibyinshi n'ibyo bumva batabonye yego uyu munsi turavuga ngo never again urubyiruko n'ubundi niryo rwakoreshejwe cyane muri kiriya gihe kubera wrong teachings inyigisho mbi bituma bishora mu kwica abantu n'uyu munsi mu gihugu abantu benshi dufite tujurire rwa rubyiruko rutabonye biriya bintu iyo tuvuze never again ni iki umujene akwiye guhita yumva mu gihe gisigaye uyu munsi ndabibazwa nk'uwabinyuzemo wari urubyiruko icyo gihe ndabizi kuko afite imyaka 24 njyayo ntambara irangira n'ubuzima bufite imyaka runaka icyo ninda kuvuga natwe muri mbere twicara mu rugo batubwira ibya 59 bakatubwira ibya 73 bakatubwira ibya 62 ukumva ni histoire nk'uko uyu munsi urubyiruko rutabonye jenoside babyumva amateka ariko bo ikirutaho ni uko hariho n'inzibutso bagaragaza ibyo ntabyo twabonaga wemere ko ubuyobozi bubi bwashishikarije urubyiruko kwica ariko nemere ko urubyiruko rumwe nanone rwumvise inyigisho ruza gutabara igihugu aho rero ni rya jambo bavuze byose biterwa n'inyigisho abantu bahawe kandi urubyiruko si benshi bifitemo ni abantu b'abanyembaraga ntabwo bashoboye gukora ibintu uyu munsi ntabwo wanyereramo umusaruro uhagije wo ku rugamba ariko sinane bishobore ku rubyiruko bakora rero uyu munsi urubyiruko mwirurengane rwo rurumva iki se ibyo leta irutegurira za kujya mu ntuze mu ntore kwigishwa gukunda igihugu kwigishwa gukunda abantu kuko n'ubundi urubyiruko babitewemo n'ubuyobozi noneho hari urundi rubyiruko rwahagurutse rwa mu Rwanda hirya no hino rujya kumena amaraso no gushaka gukiza igihugu no gukiza abantu barimo icyo gihe rero hazakomesha kwigishwa indangagaciro na kirazira na ndi umunyarwanda u Rwanda rugasubira kuba ingobyi ihetse abanyarwanda byumvikane ko mu gihe cyacu cy'urubyiruko twe turi gutegura urubyiruko ruzakurikiraho aba nibwira ko hamwe n'inyigisho n'ibiganiro nuko abantu bagenda babona ibintu nibwira ko generasiyo izakurikiraho yo zayifite ya myumvire njye ntabwo myumvire mizima bitewe n'uko leta yigisha bitewe n'uko leta yigisha twe mu gihe cyacu cyamara tuvuga ngo abahutu bahaguruke abatutsi bahaguruke hari abantu baburaga naho bahaguruka ugahaguruka hose kuko ntuzi ibyo ari byo ugahaguruka hose urumva ahaguruka hose kuko ntusobanukiwe ati we icara wowe rikanaka ariko uyu munsi ubwo bagufashe kwisobanukira icyo gihe bagufashe kumenya uburi ariko uyu munsi ni umunyarwanda ni muri sisiteme n'uwafite n'akantu ko kuvangura ntiyabishobora kuko serivisi zose uraparika kuri interineti ntuzushubije twekera mu bizamini twarandikaga bike kandi kamunyamu cya leta ukagaragaza nimero izina ryawe iso ubwoko n'icyakora uyu munsi ibyo ntabwo ubyite barabizi nawe muri kaminuza nta burobanura ni ukuvuga ngo icyo kintu urubyiruko nirumara gufata izi mbaraga zo gukunda igihugu no kongera kugira indangagaciro na za kirazira z'abanyarwanda
z'Abanyarwanda. Kuko muri Jenoside banatakaje indangagaciro, batakaza na kirazira, bararengera. Ingobyi duhetse bayikuramo bamwe, abandi barica. Rero numva ko urubyiruko iyo narubwira nibigire kuri bakuru babo bakoze ibyiza. Ikindi n'abandi ba bumva yenda afite ibyo babwiye ingengabitekerezo hirya iyo nibakurikire mwarimu mwiza. Icyo kiganiro ndi gutanga iminsi mbwira abantu ngo buri muntu abe mwarimu mu rugo rwe. Umwe n'ubwiyunge, kubahana, kirazira, indangagaciro. Noneho bikoroswaho no kuba wabakristo mu rusengero. Icyo gihe utangirira mu mahame y'ijuru ariko hari andi mahame yo ku isi. Urakoze cyane. Nibyo, hari imvugo ikunda gukoreshwa ngo urubyiruko n'ibikoresho. Ariko se n'ibikoresho by'abandi, n'ibikoresho by'abayobozi, ibikoresho by'abayobozi. Ariko abayobozi uko byumve neza, kuko iyo udatanze inyigisho nziza ufite aho bategurira kubajyana. Ariko iyo bategura inyigisho nziza ubasigiye ko ntituzahora iteka ryose. Kandi generasiyo iho igenda zisimburana. Kuko tuzajya ubwo dupfa, abana bacu bazamuke nabo, baraga igihugu nabo bapfa gihereza abandi, nyiruko kizaza gutwara itorero. Rero umuyobozi mwiza nk'uko nyakubahari babigira za Repubulika ndetse n'izindi ngamba zo kugira bitekerezo babikora, uko niko turushaho kujya tubona urubyiruko rugenda ruzamuka ruzamuka. Urabona ko mu baminisitiri afite mu rubyiruko akazi kose n'urubyiruko. Urabona ko barimo bagenda binjiza urubyiruko mirimo yose, kandi bafite ya myumvire yahindutse, batarobanuye umwanya ntureba ngo ni uwa kanaka n'uwarokotse. Si ikibazo cy'umunsi, ni kompetisiyo. Kugira ngo urubyiruko rwinjiremo rugomba kubaka umuryango. Rero ibyo tubahaye maze kubinjiramo, nabo nibyo bazaha urubyiruko ruzakurikiraho. Urubyiruko ruzakurikiraho ruzabaha ibyo twabahaye. Nabo ni ukuvuga ngo ni uruhererekane generation to generation. Ariko bazi ku Rwanda ari ingobyi bahetse ikindi, ubumuntu, kirazira n'ubunyangamugayo. Noneho ukaba kugira ngo wuzuje umwuka, ariko kuzura umwuka rero utari umuntu yawuvuyemo aratukana. Ikigero ni kandi nizera ku by'ubukristo, urabizi n'ubwo ashatse kubihunga ariko urabizi. Umuntu ashobora gutera rero ijana ukagira ngo yagiye mu ijuru, ko yasohoka ukabona ibikorwa bye vraiment biri munsi y'iby'abantu batajya mu rugo, abo twita abapagani. Ari naho Yesu yavuze ijambo rikomeye, ahubwo ati mwe abafarisayo b'ingeri mwe mufunga urusengero mukabuza abantu kwinjira. Indya eva, indaya n'ibisambo bizabatanga kwinjira mu bwami bw'Imana. Iyo ni ijambo abantu basimbuka ntibumve. Abantu bapfiriye mu itorero, bavuga ngo babandi ugasanga ibikorwa byanjye n'iby'undi n'iby'abandi biri munsi ibyo twita ngo ni base, abo twita abapagani. Aho batigiye aho kuyomeye akana kanabyihore. Yego. Nicyo nashaka kuvuga rero. Ngo kunyongezwe nk'uri. Nabi. Se abundi arabakijijwe, akijijwe gute? Simbona nk'ibi. Urumva rero ko ni bwa buryo, nicyo twita bwa umuntu araryoshye, undi muntu yari mwiza, afite ikirere cyiza, aragasimera. Ariko no ku by'ubukristo Yesu yadukuriye urujijo n'uko abantu bamubeshyera, kuko nawe yageze aramanza navuga ati ariko muzabamenyera ku mbuto. Kandi nicyo turi kuko turi ku mbuto zezwe muri 94. Izezwe rero zezwe bitewe n'igiti cyari zari zifuweho cyo kuvura iki ubuyobozi buhamere ubura ubupfura burakirazira bumva igihugu abantu bakira nk'abandi batakirimo. Ibyo rero ni ugutakaza ubumuntu. Hahandi wumva nk'urugero nk'ubu tuduse tujye mu ngaruka za Jenoside, aho umubyeyi yumvaga yatwara umuhungu, urabona ko mu Rwanda ubutaka bwagize agaciro. Ariko niba hari imanza nyinshi n'ubutaka, abantu bari guhigana ntabwo byumva. Ariko ugasanga aho umuntu ati hariya ati abantu bakabarira. Ibyo rero iyo bidahari nizo ngaruka tunarimo n'ibisobanuro. N'amadepresiyo menshi ashingiye ko abantu batasabye imbabazi cyangwa batatanze imbabazi. Njye muri analize y'abantu biyabura buri munsi, njye ntabwo ntekereza ko ari ubuzima bwo, ahubwo hari abantu barenzwe n'ibintu kandi barangije icyo ushaka gusorezaho. Banze gusangiza amakuru abantu ibyo bafite mu mitima yabo. Igihe cyose wibitsemo inkuru zibabaje, wibitsemo inkuru mbi, wibitse nk'amakuru yagirira akamaro abantu n'isi yose, warangiza ukigira imva yabyo.
ikindi bitebuke bigusandaramo. Ariko iyo usanze abandi bantu bazima ukabaganiriza ukabohoka, nabonye icyo bita ikiganiro cy'abantu bizeranye. Soro iyo utakaje umuntu atakaza umunyangamugayo, kwizera nabyo bitabira. Kuri wowe kwiyahura n'uburwayi cyangwa n'amahitamo? Ntabwo ari amahitamo, biterwa n'impamvu nyinshi cyane. Ntabwo ndi ubyite n'uburwayi. Hari abantu bagera ku rukuta bakabura inzira kubera ko yishinguyemo ibintu. Kwishinguramo, kwibika nk'amateka, kubika ibintu ukabyibikamo ibintu byinshi, ukashaka kurwana ibintu wenyine, wiyise umuntu w'umukomeye, ntushake kugira ngo usharinge n'abandi muganire, babe batatu cyangwa bane, ubabwire icyo utekereza. Aravuga ati jyewe urugo runini ngiye kwiyahura. Hari abandi zananiye ariko banacecetse, sinzi uko kubyumva, kandi akumva ntiyakora divorce. Byose akaba ari kubika, ariko akagira abantu asanga ati ko nkomeye, ati byihorere jya iwanjye umuriro uraka. Ariko none se ko mudatongana, oya, hariyo ubumuntu. Kuko niba kanaka abuze ubumuntu, wegira ubumuntu. Ibyo rero kwiyahura nubwo bizanye imari hagati aho, sindabona uko abahanga babivuga, ariko ni depression y'ubundi. Noneho umuntu aba ati mbona ndabona nta kindi gisigaye, ariko ntazi ko n'ubundi yiyahuye n'ubundi azanapfa. Kandi buri gihe igisubizo kiza umaze guca mu bibazo. Nta musirikare uhabwa ipeti atakoze kose, nta wimuka mu mwaka atakoze ikizami, ntiwabona diplome utabajijwe. Si abantu batinya kubazwa, bagiye gufesingana n'ibibazo. Ariko mu bumuntu habamo no guhangana n'ibibazo. Mu buzima bwawe, mu rugendo rwawe rw'ubuzima, hari ikintu cyaba cyarigeze kikokagambirira kwiyahura? Kubigambirira, oya, nta no kubitekereza. Njyewe mu kintu kimbamo mu buzima, nemera ko ibintu byose bishoboka. Ngengera n'ibindi bintu nambwira abantu ni aho nanyuze n'izo mbaraga z'aho nzanyura. Kiwe ntabwo nkangwa n'umusozi undi imbere. Shimishwa niyo nambutse, yanyambukije kuri iyo misozi, uyu ni imbere niyo nkanga. Nuvuga ngo ngiye nigirira ibyiringiro bya none n'ibizaza n'ibyejo ndi bizaza. Cya kabiri sinjya ncika intege n'ibyo mbona. Gatatu, imvugo z'abantu zizambuza umugambi wanjye. Ikindi ni ukumenya gufata ibyemezo. Nushaka uvuge ibyo abantu badakunda, ariko wumve ko ari ibitekerezo byawe. Rero abantu bakunda guhisha ibitekerezo n'imigambi yabo ngo reka nigire gutyo, buryo burimo wivuna. So kwirwanaho, ukimenya, kandi ukumva ko we na Yesu mushoboye, imisozi ukayitambuka. Rero njyewe utetse nabigira gutyo. Kubera ikibazo mpora numva ejo heza, ejo hanjye guhego. Ariko utavuze ko ntanapfa n'ejo, ariko mu gihe ntarapfa heza hageze gute. Niyo mpamvu reba nanjye heza nahageze, ndi kandi nyingira n'ahandi. Amen. Murakoze cyane. Songa mbere. Amen. Mpaka murakoze cyane. Pastor, okay, uramutse umenye ko usigaje umunota umwe ku isi, bakawugwa ngo useke ugize icyo ubwira abakumva ababwira iki nk'uwo munota? Umunota umwe wonyine usigaje ku isi. Ni ijambo rimwe cyangwa amagambo menshi mu munota umwe hari usigaranye? Cya mbere, nasaba abantu imbabazi bose, ntabwo mumbabarire, ndi umuntu, ntabwo nagambiriye. Ako kanya gahita asaba imbabazi. Icyo cyahita nihutira gusaba imbabazi y'ibyo ntashoboye, ibyo ntakoze, yabona he mukeye ntabishaka cyangwa mbishaka. Ubwo ni amasegonda make bivuzemo. Icya gatatu, nakwihutira kubwira abantu ibyo numva mwanya, mumenye mwese ku rugendo tuzajya mu ijuru. Gatatu, ngashimira Imana ko inkuye, ko nshoje misiyo yanjye. Kuko tuvukana misiyo, tugapfa misiyo irangiye. Sengera abantu b'Imana dusoza. Uri Imana ishobora byose, uri Imana ikora neza, uri Imana y'inyembaraga. Tugushimiye ku kiganiro cyiza mwamuduhaye, gifasha abagiye kuzacyumva. Ufashe BKM, ufashe Israel, ufashe bene data bose mwami, kandi amavuta tugereho Yesu Kristo mwami wacu. Amen. Amen.